Chérie, hano banzaniye amaguru y'inkoko, nimba ari amaki, arakomeye, nimba itaba batayihishije. Ahubwo ndabona perezida ari kumpamagara, reka mbanze. Bazi aho ngaho, perezida wa he? Wangegerawe, perezida wa Hoye, ariko sha niko wangegerawe koko. Mu by'ukuri hano nakohereje gutwara amabuye. Ngaho nyumvira none. Eh? N'amabuye aje. Kiri mu kumiragura ibiraha, kiri kutereta abagore. Mutambwira ni umuyede. N'umuyede wanjye, ingegera y'urutwe rubi. Kuko aya mabuye angahe atanashyitse n'isiteri koko? Ubu niyo atwaye iminsi 7 koko. Nyina yaje kunsaba akazi arira, abogoza amarira. None ndebera ngo ashaka ngo minerva. Ubu se akanze ko irange nta n'isiteri yari yatwaye koko? Wagira ngo ari kuyikura ari yababa mana we. Iyi ngegera ndahita nyirukana nonaha. Ahubwo se ubu yaheze he? Mva uko cyabaye. Niko wangegera we. Ano mabuye yawe. Harya ngo ni kobi, ngo ni igiki, ngo ni kobi, ngo ni igiki? Ese byagenze gute kandi? Ubu ni gute hashira iminsi 7 utari watwara n'isiteri y'amabuye? Nyaguye yitwarire se? Uzi ukuntu akomeye? Cyawajya uryoha ibintu mwamwige. Papa wese rero mwagezeyo. Reka njyewe nsoze akazi kabo mayanjye cyane igendere. Enda hatari bagaruka wangegera we. Wangure kandi ubirisi se shagende nkawa. Ubu nyoko yaje kunyaka akazi ngo ushaka minerivare. None ko amashuri afunguye utari watwara n'isiteri, urumva nzaguhemba ngahe? Ese njye ndi hoho. Regisiteri witwara gahoro gahoro. Nako gasomborotso ni iki? Ubu aka kanya nakwirukana ngiye ku ishatse yanjye. Bose reka mbanze ngasoze. Basi bose nibyo ndi kukubaza bihurira hehe? Ubu iminsi 7 aya mabuye ni angahe? Ku munsi utwara amabuye angahe? Ubwo rero uva mu nzira tuyabare. Va mu nzira tubare rimwe rimwe. Va mu nzira tubare rimwe rimwe. Ese urabona ari makeya? Ubu hano harimo isiteri. Imwe se, eshatu se? Nyoko ko yambwiye ngo wikorera kurenza hoho. Ubu ahangaha harimo isiteri, ahangaha nibura harimo isiteri. Nkeneye amasiteri 40 uyu munsi. Toka! Ariko nyamara Mva ariho ubugambo cyangwa nkuminure. Erega nta na rekipirasiyo uba washyizemo. Aya macupa yose y'ibyuma ntabwo ari uba wayanyweye. Ni wowe yangurira se? Wangegera. Soni. Ibyana by'ubu bitagira umuco, bitagira gute. Ubu nahita mpamagara nyina ngewe nkakirukana ngewe. Habona kwiruka ku matelefone enyenyenye enyenyenye. Koko iya ibuye rimwe. Ubu ngubu iri ni ibuye koko. Ubu nakishakira abandi bakozi ngewe. Sha, gahinda ntikica. Icyo nawe wabona ubundi nako kica akazi. Abari gutwara za boroke simase bo bageze hera. Ndabona ariko bo bari kugerageza. Mukomeze sha, mukomeze mutware sha. Mukomeze mugire. Yo taje yanjye nzayitahe mu kwa 8. Kamze mpangane n'iyingegera y'amabuye. Nanjye ndiyirirwa hampaka. Hasoni. Nugukorera ku jisho, nugukorera ku jisho. Komeza utware gutyo n'umurava usahiriza mbona amabuye yuzuye aha hose. Bose ni akaga telefone kangera. Ye? Kaga telefone kanjye gato. Ubwo se ntiwabitaye mu rugo? Ubu ngubu sheri yambuze. Nawe se utegeye utegeye ntihutegerayo. Urabe witaba. Ntukambonera nyine ubwo. Ndaza kukagurwa ntiwabitaye mu rugo, reka mpamagara umukozi abizane. Nta soni. We nari ngiye kukwirukana. Sahiriza sha, sahiriza. Mu kanya ndagutuma no ku muhanda ujya kuzana sima. N'agatuza karanyishe. Oh. Akuse koko mana, biriya bintu ni ibiki koko? Haramfite inyana y'imbwa ngo ni boss, inkoresha nkaho ndi imashini. Mama nawe yanzanye muri aka kazi ambwira ngo ni umubosi baziranye, ngo ngiye kuyobora abakozi. Ariko nimba nge mugongo ni umugongo ku note y'5, ubu si 5 nzajya kukivuzamo. Ndabona kiri kwitotomba, noneho kiranyica. Masiteri 8, njye ndi imashini, atazanansuzugura. Amasaha nayo aracyari mabisi, 2:10. Njya muri lunch saa 7, ndaba napfuye. Kigiye no kuntuma ngo kuzana amasima. Kanda agasezera, ntago nge ntago nabivamo wapi. Sha, kazi ni kazi wallahi. Reka ngende kitanyica noneho kikanga no kumpemba. Allo chérie. Meze neza, ndi muri traffic, harimo imodoka nyinshi rwose. Reka ndaguhamagara mukanya ngeze kuri hoteli. Buretse ndi kubona polisi mu muhanda zitanyandikira ndi kuri telefone. Hey. Oh. Ibibuye ni byinshi, reba nk'iki nazanye, bosi nanyurwa uramuhamba. Aho ndagasore se ka gapeti katuzanira ibiraha karihera. Zana ibiraha sha. Banguka. Sha, siragoye kabisa. Mani ndindi iriya mbwa y'umubosi. Hello? Chérie, umeze ute? Ako se wowe ntabwo ukimbonera umwanya? Nk'ejo naraguhamagaye ngo indege irarandinze, ngo ugiye kuza ngo turabonana, none ntabwo twabona. Gusa ubwo ubona nagukeneye. Nyine hakubera heza turi kumwe. Ubundi uyu mugabo we ni gati cyawe nta gahunda se kumbwira umwanya umwe windi bi Kagame nitembera, ndabona nta gahunda isunda. Nagiye njye ku kabotike gato, njye kwifatira agafanta. Urumva ufite amafaranga, ariko Kagame nitemberera nta kundi. Iyi kiri irakubiye. Hano mfite n'akabuto wenda kurenzaho. N'aka kabiri. Umuntu uri kumpamagara ndi kwirira. Shara arampamagaye. Allo chérie, allo. Oui, bébé. Umeze ute? Wagira ngo wabimenye, umpamagaye nkiva muri dushe. Sha nuko mbona banza. N'ubu kandi nitegure duhure. Hmm? Nitegure tubonane. Ahubwo ikibazo nsanze bashize. Ndi wababwiye ngo banzanire inkokora. Uri kurya inkoko? Tugashira iyo witora tugasangira. Humura nuza we baraguha imbata. Oya, njye ni imbata se, oya. Nshaka inkoko. Chérie, hano banzaniye amaguru y'inkoko, nimba ari amaki, arakomeye, nimba itaba batayihishije. Ndindira tugasangira. Turi kubivuga nkumva nanjye ngize numva. Humura, humura, wowe nababwiye bagushyiriraho iki? Ingurube? Harya ni ingurube? Oya, ariko se urabona njye ndi umuntu wo kurya ingurube, oya. Wariye inkoko, njye ndya ingurube, nawe ndarya inkoko. Nawe urarya inkoko? Ariko ndababwira we bayihishe, we ndababwira bayihishe. Oya, ino se ntabwo se. Shagira ushaka unshakire umwanya turare tubonanye. Humura turi bubonane, ni uko mbona akazi ejo nshobora gusubira mu Bufaransa. Ugusubira mu Bufaransa tudahuye? Nyine ugomba gushaka ukuntu tuza kurara tubonanye nimugoroba, mukaba mfite inama na perezida. Okay. Tugiye kwiga ku mibereho myiza y'ukuntu abantu bakongera imirire. Ariko nawe uhora mu nama. Ese nzagutungisha iki ninahora mu nama? No. Nta kibazo nyine, uze kunshakira umwanya. No, ndabona banzaniye imbuto, amapome, kandi sinyarya. Sha. Iyi hoteli nayikundaga, ariko bari kundakaza. Oya. Ntabwo bimbari. Umva se, ahubwo nkubwire. Ndabona perezida ari kumpamagara video call. Ubwo twaza gushaka ukuntu tuvugana. Hello? Kobi. Hey! Hey! Banza urebe hano se. Aka niko kaguru k'inkoko wavugaga? Mu izina rya Yesu. Ubufaransa buraha. Iyi niyo hoteli urimo? Hmm? Reba hano ariko. Noneho nabaho ndumiwe. Umva, reba hano tuvugane. Ni wowe cyangwa ni impanga yawe? Amakabutura ni ako se kutandeba? Hey! Umva, ndakurisha izi voka. Ndeba, Umva se. reba cyangwa mbikurisha. Ndabikurisha. Bantu nsobanurire. Akaguru k'inkoko mu Bufaransa, indege ngo iri ku biki mu biki, ngo ugiye mu nama ngo y'imirire. Iyi niyo mirire? Yego mwami Imana nyiringabo, no turashize. Sobanurira. Uzi ukuntu bimeze se? Nuko kuko mwirirwa mubeshya abana b'abakobwa hano hanze, mwarangiza muka Reka ngusobanurire. Ari Ubu mu kanya niyo mbwira uti: "Chérie, imodoka inzimiyeho, nyohereza amafaranga," ubu nari bwohereze ngo nzi ko ngo noherereje ngo umugabo ngo ukora mu Bufaransa, uhora mu nama, mu biki n'ibiki. Hari ikintu natigeze nkubwira. Reka ngusobanurire ahita ubyumva. Hejuru y'ibyo wambwiye byose, hari ikindi kintu Hari ikintu natigeze nkubwira, ariko ntuzakivuge. Mbwira. Uraje umbwira ngo uri maneko. Umva se, umva se, umva se. Mana, umva. Umva se, ndi mu kazi, njye ndi maneko, ndi mu kazi. Ntacyo nakumena umutwe. Nimba utarana, umva, nimba utaranamenya wowe, noneho ndakwereka. None se tubikemure gute? Umva se. Ah, ah. Oya, Banza bino ubwire neza, ariko ubanza unsobanurire. Bino binerega n'umutungo wa leta. Have. Oya. Have, have. Imitungo ya leta n'ivoka n'ibiraha. Uzi ukuntu Mujye mureka kubeshya uzi abantu. ukuntu biryoshye. Ndi mu kazi rega, ndi mu kazi. Aka kazi niko kagutunze. Ibintu biraryoshye. Aka kazi niko kagutunze rega. Njyewe kantunga hari amafaranga yawe. Nyine ito ndetse sibyo nkeneye Inkoko, uyu munsi ni ngo chéri, ngo njyewe ngo ntabwo bayihishije. Uyu munsi ni tariki 25, ni iminsi 5 bagahita bamemba. Ariko menya uvuye no gukora akazi n'ubufundi ni biki? Nyine ndi muri njye ndi gukora ubumaneko, ndi umuyede hariya hirya kwa cya kibo, kiriya kibosi turi gukeka ko gicuruza ibimoyi, niyo None se mpamvu. mu Bufaransa uvuyeyo niho wavuye kuneka? None se umuntu wese erega twe tuba Mu Bufaransa niho uvuye reka nkubwire, ni tuba twaragiye ku makosa erega, ntabwo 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 zihaye. Oya, ba witonze ariko mbanze nkwereke. Bamusobanurire. Ese ko kubigize ibya nyabyo ngo na fanda arataga kubitwa inki? None se amafaranga yanjye bimeze bite? Nyine we humura, uyu munsi Amafaranga yanjye bimeze bite? Uyu munsi ni tariki 25, ni iminsi 5 buriya nkahita mpembwa miliyoni niba ari 200. Amafaranga yanjye naguha mana umva. Reka nkwereke ukuntu tubigenza. Waretse nkajya hera hirya kuri banki nkaba nkwereje miliyoni Banki 10. Wowe niyo kabutura n'ibiki wagira ngo uri uba ushaka ko abantu bagushungera wowe. Ndi maneke rega. Maneko yahe wanjegera we? Ndi mu Uri kazi. maneko Ndi mu yahe? kazi, ndi mu kazi, nyizera, ndi mu kazi. Dore uri kuneza abahisi n'abagenzi. Si wowe Uri kune wabiteje. Buriya nkuriya mufundi turakorana amenye ko ndi maneko, urumva boss ndamu Ahubwo se reka bahamagare noneho bose bakote. Ahubwo ndabona perezida ari kumpamagara, reka mbanze. Bose baho ngaha, perezida wahe wanjegera we? Perezida we erega uri kunundwa ubu, wowe ngo uri maneko, uri kurya nk'udaheruka kurya warangiza umva, reka nkubwire. Hoya, ariko sha niko wangegerawe koko mu by'ukuri hano nakohereje gutwara amabuye. Ngaho nyumvira none. Eh? N'amabuye aje Kiri mu kumiragura ibiraha, kiri kutereta abagore Mutambwira ni umuyede. N'umuyede wanjye ngegera y'urutwe rubi. Yewe mana. Abo amabuye nakubwiye utwara amatafari n'ibiki wabitwaye? Boss, nari ndi muri lunch. Banza usobanurire, uyu muntu ni umuyede? Ni umuyede wanjye. None ubu nari ngiye kureba yuko ataba yaguye mu bishanga iyo ngiyo mu Bufaransa, Panama. Mu buyede mu none ibi ni ibiki? Ngo mu Bufaraki? Ngo mu buki? Uyu muntu twakundanaga. Ngo mwagiraga gute iyi mbusi mbisi, iyi mburusonyo y'inkandagira bitabo, iyi ngegera Yari yarambeshye ambwira ngo ahora mu mva, ngahora mu Bufaransa, ngagiye mu nama, nubwo yari ari kumbwira ngo ari muri hoteli, sinzi ukuntu nitekerezaga muri Singizi hoteli, singizi hoteli se. Ari kurya ibiraha ntoryi nyine bwo. Ese ubundi nawe Narya ibiraha nyine. wahageze ute? Ari kubivanga n'amavoka n'imyembe, mu kanya araba ari kunya nk'agaca karari. Mbere y'uko ubeshya wagiye unamenya n'umuntu uri kubeshya ahaba. Nese ubu iyi nturumbutsi y'ingegera mwahuriye he? Twavuganaga, twari twarahuriye, sinzi nimba yarakuye ngo nimero yanjye ngo muri groupe ya WhatsApp, aranyandikira ngo ni umwana yanjye. Akoze sha koko n'iyi nyashi koko n'iki n'iki koko ujya guteretwa n'iyi mpaca y'imburusoni. Nzi ko ari ingegera nk'iyi ngiyi. Reba telefone nakwitabiraho, jya gutwara amabuye wambisire cyo toka nkubure hambira n'ibyo biraha ntoryi nini. Ntabwo nabimva, reka nkubwire, reka izina ry'Imana ntabwo wancika. Byagenze gute? Namuhaye amafaranga yanjye rega, ntabwo Ncumuye icyo mpinga he? Amaze gukorera angahe? Ntabwo byakunda. Dore ko imyembe igiye sera. Ibyo ni akazi ke. Eh? Ibyo ni akazi ke, banza umereze amafaranga yanjye aha. Akoreye angahe se ubu 7000 ko ari nyina? Ngeramo. Ni nyina waje kumusabira akazi. Namwohereje. Yewe ye, umva se, umva yewe, uwo wa mubyeyi wa mukobwa. Cyangwa suri boss we, banza. Izi 7000 amaze gukorera wamuhaye bingahe? Mwana we. Kandi ubu ngubu ayariye saa sita kureba si magana Nose atandatu. wamwishyuriye kuri boss we? Ndamwishyurira se angahe? Wamuhaye angahe bundi? Namuhaye 500. Cumuye icyo ayakoze iki? Wayakoze iki wambura usonyo ko gikanura nk'urushaka? Nayajyanye muri Beti Power. Yesu umwami wanjye. Wabyumvise? Ubu mu kanya araja kubwira ngo ni CTU. Ndamujyana kuri polisi mbwa, yari ari kumbwira ngo ni maneko. Maneko w'ikihe gihugu sera? Eh? Ni maneko w'ikihe uri maneko wo ku nkombo, uri maneko w'iki? Eh? Uri maneko w'iki? Ari nuko bigenda bibeshya None se abantu. basi uranyishyura? Reka uriyo mburusoni igende, ntacyo ndakwishyura, ndamwishyurira. Nyagupfa we. Sha, nyoko warakwica, nyoko arakwica ko gikanura n'urutwe rubi, tujya kwiyogoshesha urwo ruhira imbere rw'urusatsi. Uramuzi se na nyina noneho? Ni nyina waje kumwakira akazi. Izina rya Aze kumwakira akazi ngo azajye kwiga ngo imyuga gusudira no Kandi ubu kubaza. hanze aha hari ubusore bwigira nka buriya bwirirwa bubeshya abana Nundo ni b'abakobwa. bariya nyine iriya nturumbutsi koko buriya ngaho ndebera nese uwamuhaye Yanetse imitwe ambwira ko nta mafaranga, mana yanjye. Yo, sha ye baba we. None Bo. se ayo mafaranga urayampa? Harya ngo wamuhaye angahe sha? Ngaho haguruka nyine tubivugane. Eh? Haguruka tubivugane. Wamuhaye ngo harya ngo 15? Iry'itanu. Iry'itanu. Okay. Bo. Nawe siko mbona ugiye kumera nk'uriya. Oya, nta kibazo, nta kibazo rwose iyi, nta kibazo rwose iyi. Nta kibazo rwose iyi. Reka turebe sha. Okay. Okay, nta kibazo, oya, nta kibazo. Si urukundo wamuhagaze? None se ubwo ntiwayamuhaye ari mu kugupfubura? Urabona ko ari mu kugira wayamuhaye ngo agire ate? Ndakubwiye ngo ni ubwa mbere ngewe twari tunahuye nawe ngo iki? None ayo mafaranga wayamuhaye Narayamwohereje arayabanza kuri ki? telefone, ambwira ngo ahuye n'akabazo. Yambwiraga ngahura muri business, ngo ibiki n'ibiki, ngo aba afite amafaranga. Nanjye ndavuga ati nitoreye umusore mwiza Nawe utarebye. ufite amafaranga, nanjye ndashega. Humura. Shamana. Buriya hari igihe yakubereye ikiraro cyo kugira ngo duhure jye nawe, uhuye na mwenye pesa, mwenye mali. Wowe ikintu tugiye gukora. Yama. Ni wowe utumye murekura yama. Oya, nta kibazo. Ya, Ce n'est pas problème. Yohereza ibindi turabivugana nyine. Okay, reka turebe. Hindukira ndebe sha. Hindukira sha. Oya, hindukira sha. Okay, hindukira sha. Mpereza amafaranga. Genda guha amafaranga. Se wakoze iki? Watwaye amabuye? Utumye ndekura. Watwaye sima? Reka nkubwire. Watwaye amatafari? Urwo ruzu rwawe uri kubakisha nagenda nkaruhingagura. Amafaranga utumye ndekura uriya muntu andima amafaranga iri gitano avuga ngo urarima pasa. Punguza, gabanya wowe. Pesa. Ntuzane umujinya wowe, ikintu kirabaho. Ariko ibintu byo kungaragura ungaragura, attention. Ariko attention, njye ndi iwanyu. Njyewe urambwira ngo attention, ndi iwanyu. Numva utangiye gusara. Ngaho ugenda ujye kwishaka ayo mafaranga yawe. Gusa ubwo wowe wancika. Nese nanjye ugiye kumfatira na se ngo urabona ndi kurya ibirahasi? Mpereza amafaranga. Tugende uyakorere, ugende Nyakorere gute? Utose umukondo wanjye, untose ku mukondo. Izina rya Yesu. Ngagenda. Hey, tugende untose ku mukondo sha. Hey. Ariko mwari muziranye, uzi ko uri umutekamitwe nkawe? Inde? Ubwo ni uzanye imitwe kugira ngo ancike. Njye kukwereka aho Ngagenda akora. uhobagire. Njye kukwereka aho akora. Tugenda ahubwo umunyereke wa mugani. Ibindi byo kuvuga ngo ntose umukondo wawe, ngenda ngo naje gutosa imikondo yawe. Byo gutosa, utosa, utosa. Nese ubundi wayamuhaye? Waza bagutohereza imikono ku buryo ngewe uza Acha kumbwira. Kwisha maneno. Nyereka ahantu basi ari gukorera. Ndakwiyamya, Mbabarira. Subot. Mbabarira, mbabarira, unyereke ahantu ari gukorera. Fasha, fasha basi. Njyewe ndi umubyeyi, ndi umupapa. Umupapa uri gusaba umwana we ngo batose imikondo. Uri umwana wanjye se cyangwa uri ikigore cyapfubye, cyapfubiranye, cyagaze, cyagize? Sorry. Zana ngire sha. Kagira ntuzi uragira uwapfubye se wandegera. Gapfuburwe n'ikuzimu gushyashya.